rero tugiye kujya mu gihugu cy'u Burusiya niho tugiye kano kanya. Putin ahagaritse intambara. Ibyo utatekerezaga wari umufana ahagaritse intambara, nibyo tugiye kujya turebe kubera icyahagaritse intambara mu buryo butunguranye. Benshi muraje mutangire muraguza umutwe, abandi mutangire kuvuga ibyo mutazi. Yesenda gusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank, nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko muri tayari, niba muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu, aho ni sawa cyane. Reka dukomeze kubategereza noneho namwe niba mwaraduhaye subscribe, Imana ibahe umugisha kuko muri abatara mubeza kandi muhorana natwe gatanu kuri gatanu. Icyo twagusaba cyo ni ukudufasha gusharinga aya makuru ku bantu benshi kugira ngo agere kuri benshi batandukanye. Niba wabikoze cyangwa ukaba umaze kubyubahiriza, Uwiteka guha umugisha kuko uruvira kandi uri umusangira ngendo mwiza. Turihuse rero tugiye kujya mu gihugu cy'u Burusiya niho tugiye kano kanya. Putin ahagaritse intambara. Ibyo utatekerezaga wari umufana ahagaritse intambara, nibyo tugiye kujya turebe kubera icyahagaritse intambara mu buryo butunguranye. Benshi muraje mutangire muraguza umutwe, abandi mutangire kuvuga ibyo mutazi. Bamwe muvuga muti urimo uradutuburiye. Yego birashoboka, reka ariko noneho turebere hamwe turebe byagenze gute. Ni nk'uko bisanzwe jyewe murabizi ko mba mfite amakuru atari ivumbi, ariyo mpamvu cyane cyane nkunda kubitaho kugira ngo mbazanire icyo bita amakuru. Niko bimeze, reka tugerageze twinjire muri iyi nkuru turebe mu kiganiro uyu nguyu Vladimir Putin yakoreye mu rusengero rw'abasodexi, urusengero rw'abasodexi. Aho ngaha niho yavugiye aya magambo. Ni nyuma gatoya y'aba bantu b'abasodexi mu idini rimeze nk'iry'abagatulika bari bari kwizihiza iminsi yabo, ndetse barimo kwitegurira iminsi mikuru yabo ya Noheli. Ndashaka kubwira yuko abandi bindi bihugu byose byamaze kwizihiza iminsi mikuru ya Noheli, ariko kandi kano kanya ubu ngubu bo nibwo bagiye kwinjira mu minsi mikuru ya Noheli aho mu Burusiya. Abasodexi bo batangira itariki batangira umunsi wabo mukuru wa Noheli ku itariki esheshatu, bagaproronja mpaka kuri zirindwi no ku munani. Rero kugeza ubu ngubu turimo turavugana. Hano niho rero aba bakristu ndetse ari nabo Putin asengeramo, nibo bakomeje kumusaba yuko agomba guhita ahagarika intambara muri kino gihe cy'iminsi mikuru yabo. Rero utangiye kuvuga uti byagenze gute kugira ngo yemere guhagarika intambara. Ntiwihute, tugende gahoro kugira ngo wumve neza uko byagenze. Ni ukuvuga ngo Vladimir Putin iri dini niryo asengamo, kandi abayoboke baryo ni abantu b'inshuti ze magara cyane kandi yubaha. Nyuma y'uko babimusabye bakamubwira ati buhagaritse intambara, noneho tubanze twizihize iminsi mikuru yacu. Ibingibi Vladimir Putin ntabwo yabitinzemo, nkurikira neza, ntabwo yabitinzemo. Ubwo yarafashe ijambo yahise avuga ati nka perezida w'igihugu uyobora minisiteri y'ingabo, mpise nsaba yuko ingabo zose ziri kurwana muri Ukraine zihagarika imbunda. Sinshaka kongera kumva amasasu arimo aravuga. Ndabibasabye mpagaritse ati nkurikije ububasha mpabwa n'amategeko mpagaritse intambara yo muri Ukraine amasaha 36. Ubwo urayumva guhera ku itariki esheshatu ndetse kugeza kuri saa sita z'ijoro z'itariki zirindwi. Ati icyo gihe nicyo gihe mbahaye cyo guhagarikamo imirwano, nyuma yaho ibitero byacu bizakomeza. Ariko ndabizi mwari mutangiye kuvuga muti byarangiye noneho Putin yatsinzwe. Oya, ntabwo ariko byagenze. Aka ni nk'akantu gatoya yashatse guha abakristu ndetse mu idini asengeramo, nyuma yuko bari bamaze kubimusaba bamubwira yuko akwiye guhagarika imirwano. Ibingibi nubwo
byabaye ibihugu byose byahise byikanga kuko byose hafi ya byose binyamakuru byandikaga bivuga ati Putin ahagaritse intambara benshi barikanga batangira kwibaza bati bigenze bita umugabo aratsinzwe kubera abasirikare be bamaze gupfa igihumbi n'abandi 400 benshi niko batangiye kuinterpreta babivuga uko batabi uko batazi mbega ni buri muntu wese abafite ubusobanuro bw'uko ashaka kumva ikintu rero kugeza ubu ibingibi nubwo bari bamaze kubisaba Vladimir Putin bari babisabye na Perezida Zelensky ko yahagarika imirwano Perezida Zelensky yumvikanye yandika kuri Twitter ye arimo kuvuga ati niyo wamwica ntabwo ashobora guhagarika intambara aravuga ati turabarasa nkuko natwe mwaturashe ku minsi mikuru yacu ya Noheri na Bonane ntabwo mwigeze muhagarika ikintu cyitwa imbunda ku minsi mikuru yacu jyewe sinshobora gutanga order y'abasirikare banjye guhagarika tahubwo nibakomeze babakubite nibice batari bafite byanze bikunze babibambure uwo ni Zelensky mu burakari bwinshi yavuze ati sinshobora guhagarika imirwano nibagume hamwe tubakubite twebwe ntabwo turi buyihagarike yahise abyangira kure ariko ku ruhande rw'Uburusiya bo bavuga ko bayihagaritse aho Vladimir Putin yari amaze kuvuga yuko adashaka kongera kumva ikintu cyitwa isasu cyangwa imbunda hano kuri bano bari kurwana mu gihugu cya Ukraine ngayo nguko wari utangiye gutekereza uti Putin aratsinzwe ndabazi muba muri mu bitekereza aho ngaho mwashyushye mbese muri kumva ngo umurusi yatsinde cyangwa se umunya Ukraine atsinde nibyo mba muri gufana byinshi mba muri gutekereza tuba tubize harimo mutangiye kuvuga muti Putin intambara ivuye ariko nubundi mubareba kure biboneka nkuko uko yabivuze uyu munsi ari nako azana bivuga n'undi munsi intambara ahita yihagarika burundu bitewe nuko arimo ayibona ahiri kujya kimwe nkuko yenda atazana bikora ariko kandi mu byukuri urebye neza urareba ukabona nta kintu bimariye cyane cyane baba abanyagihugu b'u Burusiya baba n'abanyagihugu ba Ukraine nta na kimwe reka twihute twigire mu yandi makuru witeka komeze abahezagire ngayo nguko itangazo rya Vladimir Putin yavugiye mu rusengero ari kugerageza kwereka abayoboke bo abayoboke b'iri dini yuko yifatanyije nabo mu minsi mikuru kugira ngo akomeze bakomeze bizihize iminsi mikuru yabo no mu Rusiya ntabwo rero mu Rusiya ashobora gupfa gukangwa n'imbunda z'abanya Ukraine reka kuba gusa no kuzimya buje kuri bo kuko imbunda nabo barazifite kandi barabizi neza no kuzikoresha si ibintu bashakisha rero amakuru atugeraho nuko n'abarusiya nabo biteguye kuba byanze bikunze bagomba kuza bakareba ukuntu bashobora guhita bagaba ibitero hano Novopskov uyu mujyi barawushaka cyane wa Novopskov nta mpamvu washobora kuvuga ngo ntibawushaka kandi byanze bikunze bavuga bati impamvu turi kuwushaka nuko tuzaba dufite umutekano wundi hano mu mujyi wa Belarusi rero Belarusi yo barayifite nayo bayambuye abanya Ukraine hagati mu kwezi kwa cumi kujya gusa no gutangira ubu rero igihari nuko n'uyu mujyi wa Novopskov bumva barababaye cyane ejo bundi bawubambuye rero bakaba bavuga ko baza kurushaho kunezerwa cyane babonye uyu mujyi wongeye gusubira mu ntoki zabo kubivuga biba byoroshye ariko kugira ngo bikorwe iyo ari igikoki ari ikintu gikomeye cyane cyangwa se kuvuga ati ibingibi byashizwe mu bikorwa none ubu turizeye ko yenda ibingibi bishobora kuza gutanga umusaruro kubivuga byo ni nk'ako kanya umuntu yari kubivuga yumva ko byanze bikunze diru yarangiye ahubwo n'uwo umuntu ahanganye nawe byanze bikunze aza guhunga ariko se shaha intambara yitangiye nibwo uhita umenya yuko ibintu byakomeye ubona imfaya z'amasasu zikomeza kukunyura hejuru rimwe na rimwe uri no ku bugenge yuko isaha n'isaha ushobora guhita upfa rero nk'uko natangiye mbikubwira ndibaza nza no kukugira n'ahandi muri zino ntara nka kurebera ukuntu bimeze ahari imirwano ho rwose muri izi ntara ebyiri Luhansk ndetse na Donetsk wagira ngo rwose aya mezi yose atambutse
wagira ngo intambara zose baraziteruye barisizana bazicaza muri bino bice ngayo nguko reka dukomereze mu yandi makuru yewe ndahari gatanu kuri gatanu ngo dukomeze tubagezeho amakuru atari hivumbi ndetse aca kuri Rwanda Paparazzi TV komeza ukurikirane aya makuru yandi afitanye isano kimwe n'aya ngaya mba ndimo kugezaho iyi mirwano yari imaze kugera bwagiye kujya kucya neza gutandukana ku munsi wo kuwa mbere hano Krasnoyarsk ingabo z'abanya Ukraine zamaze gukubita rwose abarusiya bakimbagiye basubira mu mujyi wa Donetsk kuva anga Krasnoyarsk uza neza muri uyu mujyi wa Donetsk ni ahantu hari ibirometero bikabakaba 75 ariko ku kibuga cy'indege kuhagera ni ibirometero 50 rero bari mu birometero 50 kuba bashobora kugera kuri iki kibuga cy'indege cya Donetsk murumva ko ari ibintu birimo birahindura isura ndashaka kukwibutsa ko ingabo ziri kurwana hangaha z'abarusiya zavuye Yenekiev ari abasirikare bamwe baje bafite imbaraga nshyashya bavuye muri Crimea ndetse barimo kuza ahangaha hano ku butaka bwa Ukraine ikindi cya kabiri nuko byanze bikunze mu kuza bahari guhererekanya imbaraga n'abasirikare ba Donetsk mu ingabo z'abanya Ukraine rwose byagaragaraga ko bari babiteguye n'imirwano ukuntu yabaga wabonaga ko rwose barimo kurwana nta gihunga ikintu kiri kuvugwa cyane muri zino ngabo za Ukraine kirimo kugaragara nuko mbere barwanaga bahuzagurika mu mirwanire yabo barwanaga bahuzagurika abarusiya bakabakubita batanzitse bakabakimbagiza amaguru bakayabangira ingata ariko ubu ngubu bigaragara ko bashobora kuba za training bagiye bahabwa n'ibihugu byo hanze nk'Ubwongereza ndetse n'ibindi bihugu byagiye bibaha training byari ikintu kinini byahinduye mu mirwanire y'ingabo z'abanya Ukraine urabona ni nka kwa kundi umukinnyi n'urugero nguhaye umukinnyi w'umupira aba ubona ko hari bwigiye barwa baba bari gukina ukabona hari ikipe irimo kwataka ariko ikagikubita amashoti cyane cyane bakubita amashoti ariko badatsinda noneho rero nk'uku nguku ingabo z'abarusiya zakubita ikintu cyitwa amakompora ndetse aremereye ku ruhande rw'abanya Ukraine ariko aba b'abanya Ukraine bo bagakoresha igishoboka cyose mu kurwanisha taktike yo hasi ndetse cyane cyane bareba waduye urimo gukubita aya makompora ni hehe ari noneho bakajya babombarida neza neza aho iyi mbunda ibiri noneho bakabasha kugenda babaca intege nyuma yaho baciriwe intege hano muri Krasnoyarsk aho bari bari kwaho hari habaye isibaniro barimo bashaka kwinjira muri Harivoka ni nkuko turi kubibona bageze aho ngaho bakananirwa mu by'ukuri ingabo zimaze gusa n'izirambiwe iminsi zirimo zirarwana iz'abarusiya bahita bakubita akasubira inyuma rwose se baravuga bati reka turebe icyerekezo cy'inyuma yacu tugerageze tuva hanga kuko turabona tukabona n'uyu mujyi wa Krasnoyarsk ugiye kuberamo isibaniro kandi kurwaniramo iminsi ne turimo duhanganye n'ingabo z'abanya Ukraine ntabwo tuza kubivamo dore ko atari n'umujyi munini cyane hungana nka Konstantinovka cyangwa Harivoka ni umujyi uri aho ngaho usanzwe ariko nawo urimo inyubako nyinshi cyane n'ikindi cya kabiri ukaba ari umujyi witegeye cyane na hafi n'ikibuga cy'indege cya Donetsk kugeza ubu amakuru aturuka aho ngaho nuko ingabo z'abarusiya zabashije kuva ahangaha zimwe zigasubira muri Yenekiyev abandi bagasubira muri Archevansk niho babashije kuba babasha guhungira abandi baza hano mu mujyi wa Donetsk iyi ntara ya Donetsk irimo iragenda icengerwa cyane urebye mu aho bukera nibakomeza abanya Ukraine kwinjira bakagera ku kibuga cy'indege cya Donetsk byanze bikunze iyi ntara ya Donetsk izaba imaze gucikamo kabiri ku buryo uruhande runini cyane ruzaba rufitwe n'ingabo z'abanya Ukraine noneho izaba Rusiya zisigaranye umwanya mutoya nshobora kubikubwira uku ntumenye aho baturutse kurinda bagera ahangaha muri Krasnoyarsk baturutse ahantu hitwa Krasinye baturuka ahantu mbega muri make bari bavuye Nizium baza Krasinye
Kelesenyi bahavuye bajya Sloviansky, bahavuye baza Kramatorsky, bahavuye baza Konstantinovka, bavuye Konstantinovka bahita baza hano Halivoka. Iyi Halivoka niyo barwaniragamo bashaka kubirukanamo, ariko birangiye babambuye na Krasnoyarsky ahangaha muri Donetsk. Ngayo nguko jyewe reka nkomeze ngukubita amakuru ntujye kure. Noneho ngiye kukujyana mu gice cya Luhansk, tubanze turebe intambara yindi yari irimo kurwanirwa hano muri Luhansk ndetse na Zolate, turebe niki aba bagabo bagezeho.